Aha, nyirankotsawe. Have, have, have. Hanyuma soko kazabona bizarangira bitera. Nyirankotsa. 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 Ego sema. Ubugome buzakugeza he. Nyirankotsa. Amashyari n'inzangano. Nyirankotsa. Nyirankotsa. Hinduka nk'abandi nyirankotsa tibira urakarya umuriro nyanyaga nkuyanyanyamyamyesha kamera rero va kwayo he vale nakuvuna vale zana hano zana vale aya mwihore no sare ikora vale angahe angahe vale dana nova kwa ndashaka amafaranga Amafaranga yiki? Ndashaka amafaranga. Amafaranga yiki? Wagurishije umwana. Miliyoni 40 na zingahe? Iki ni kimino je gukuramo. Miliyoni 40 na zingahe? Ndaguceka shaho. Uragira ute? Ndaguceka ucanga nyiceka. Ubuyobozi burahari, hano hose ubu ni ubuyobozi. Wibeshye umfaza umva. Akira. Yes. Sobugireke bitanga ngo bacekemo. Wagubise se. Wazana nkwere. Nibura nkabona aho. Akubibwira ko ni umva. Utwakwihangana. Ushaka no kuniga wowe? Ushaka kuniga wowe? None urashaka iki? Ushaka kuniga? Namaze kuyinjiramo kandi nagwandanyoramo. Iyo nzuwe nayihindanya. Aha. Nyirankotsawe. Have, have, have. Hanyuma soko kazabona bizarangira bitera. Nzuwe n'abafandimwe. Nsa n'igikombo namwabuze none icyo muvuga. Nagize se ni boyfriend. Agora isso não é que eu ia eu assim eu ando com uma criatona. Não é muito assim. É tu me vê nessa noite para comer o quê? Que trashinho mano. Se eu não tinha uma tia isso me chega. É o quê? Não me engano porque ele é bem mais isso. Bem boa noite hoje. Ok. Há mais ele que? Oui. Era moço né? Era moço. Há por isso não tem nada nem que turahishanya eh sare nabe rekatwa ni ibintu byose reka ari buna none rata bofe amakoze cyane nase kutaruheruka kudusura eh nakazi kensha muri misha mfite ama projet nyatuma naboneka andi ndakora ama manager zira filme zigeje kuri televiziyo nimwe mama azifasha eh cyane ubu ntago yabivunanye Biravuna nyine nawe urabyumva nakazi. Izindi projet mfite mu Rusiya ndiyo nkana nawe muri iyi minsi. Amaze nk'iminsi nk'itatu hano mu Rwanda. Urumva niyo mpamvu kuboneka birangura. Umukobwa wacu yaguye ashashe. Ariko nanjye naguye ashashe. Ariko akazi niko ka mbere buryo. Umugabo wakoze akavunikira urugo rwe. Umugabo aba agomba kuvunikira umukunzi urugo ruzanye. N'umugore nawe ategetswe gukunda umugabo. Sasa. Umugabo nakubonye ikintu. Ine bofrejo ubundi wanciyeho bikwihuta. Mba ari ku kinamba. Nari ngiye muri banki nabonaga amasaha ageze bagiye gufunga. Niyo nirukanka cyane. Aya narakubonye nanjye nuko gusa umuntu aba ariyo yirukanka nyine. Nibyo. None ubwo gahunda ngo muzigeze heza. Mukunzi wanjye arabibabwira. Twarabiganiyeho cyane. Nawe yari yambwiye ngo mfite urugendo ndavuga intego ndebe ukuntu twabigira vuba vuba. Definitely dushaka kubikora natwe. Namwe mukabona n'ibyo birori by'umukobwa wanyu. Niyo mpamvu twari twavuze twabitegura mu gihe mutaragenda. No, nta kibazo. Ngiye dayi namubwiye kuko ko ngiye ibintu byanjye birihutirwa nta kazi n'ubundi. Cyangwa bikunze. Ngomba kuba mpari. Nanjye numva nshaka kubashimisha nk'ababyeyi. Ngiye ngomba kuba mpari ikindi kandi ngomba kugusaba n'ikintu urabona. Mushiki wanjye sinzi uko nabivuga ninge nawe gusa ndabyumva nge nawe gusa ninjuza gahinda ke ninjuza igihe yishimye anza bigufasha mu mico icyo ukora byose ibyo wakora byose kubabara ubimushire kure ndabyumva kumva nago twibwe umuryango wacu ikintu byo kubabara ntago ari ibintu tumenyereye ese no kuvuga ngo ni muziramune ibyo byo tuzagerageza None nabwo wagezaho umubyeyi ariko natwe tuzashyiraho akaje ugomba gukora ibishoboka byose sinzigere numva telefone ye avuga ngo yababaye yababaye kubera ho please ndagusabye cyane pe nta kintu nge nigeze mwimari hano nashaka abashaka ve with puri yo bwabaga bwose akayibona ariko akishima
ubwo rero nimbe ngiye kujya mu Bubiligi usigare hano ngaha ibintu ari amarira please ndagusabye kandi nawe bitewe n'uburyo nari impuzi ubwo yamaze gufata umwanzuro byange bikunze hari ikintu yabonyemo sibyo sibyo niki nibyo reka nange nshaka umugabo uramubabaye nese ko dukunda narumva niki cyatuzi ariko nibyo igihe agize umujinya mwiza ndi kumuseka rero ndi kumwe nawe nibyo yagize umujinya mwiza abona ibintu intambwe twateye umuntu nyine nawe agomba kandi ujye wubaha umugabo ukabikubwiye byo urabyumva ari njye ubivuze byakora ariko abagomba kubimenya mbese ubu wajya kubana n'umuntu mutaziranye njyewe na bebe urabona twigeze kugera mu gihe byari bigoye ko twabaho bitewe na famiye nawe arabizi famiye iwabo ni abantu bari complicated byataye ariko kubera kubitwaza ibintu gakenya umugabo arihangana mu rugo ni ukwihangana utihanganye ibintu byose birazamba biri kumvikana mugashyira hamwe nibibe bya bindi byuzunaniwe biriwe muri filimi ukajya turyama umuntu yiriwe arwara n'amasahani nanone ukongera ukamufasha aba ari ugufashanya ibintu bikagenda neza so icyo ugomba gukora ibyo wakora byose imbaraga zose wakoresha jya usigaza za zindi zo kuza kuba uri kumwe nawe umugore akunda umuntu umuba hafi ariko muba hafi arabizi n'ubundi umugore ni nk'insina ikiri ikiba cy'insina ntoya bahita ngo ishyire ugomba kunywa ifumbire amazi menshi ukayuhira ukayirinda inkoko ibintu byose ku buryo izagenda ikura ikamera neza kandi ndabizi ko muzinjoyinga nimba ubona twebwe ukuntu tumeze rwose twababera urugero rwiza ndakeka niko isa nabizi ahubwo njye uzaba ko umwaza wamuhari nyine ubuke bwacu n'itegeko nta nubwo ibyo ngibyo ari ibintu byo gusaba bigomba kuba ngomba kuba amare akazi kose naba mfite ngomba gushyiraho akadomo nkavuga ndaje sibyo ntabwo umusaza wawe yaburashije nawe wowe se nawe nyine urabyumva gusa uri kubaza ibyo bintu ahantu ndaba ugomba kuba hari umuntu agendana n'urubavu rwe nawe ubundi nyine kuraje mukomeze mwitegure ibintu byanyu mushaka mubitware gake gake nimubona hari n'ikiri kubikoma mu nkokora tuzabashyigikira mugomba kugeza n'iminsi kugira ngo mwumve ko mugeze kuri cya kintu namwe mwumvaga mushaka ni ukuri kw'Imana hejuru ubu twarimo tuganira ndi kumutera blague mubwira ngo ntabwo nari nzi ko umuntu wa dread yakubaka ni ukuri ariko nibyo abantu bafite dread tuba tubafata ukundi kuntu ariko ikintu cyo gihe cyo iki ni cyo gihe cyo kugira ngo umuntu naho utange urundi rugero utange indi shusho ku bantu abantu baba bakeka kuri mwebwe bikosoke yaje akisaza akisaza biriya ni nka kwa kundi mbwa izunguza umurizo kandi nta makara ifite none se ureka nkubaza urumva yahera aza kumbwira ngo turakora divorce ngo tugabane imitungo uruzi ko atari n'umunyarwanda urumva ntangiye gucika intege kwira oya nabonye atoroshye sinzi niba nzamubasha mba shusho reka mubwire sibyo mfite ibimenyetso simusiga kandi ntarengwa adashobora no kuba yavuga ngo arambwira ngo biki n'ibiki sibyo ngo twagabana kuko nta n'ubu icya mbere cyo yarandoze aransaza ntoragura amashashi ibyo nkubwira ni ukuri nkate ndara mu marigori urumva nshyize amahirwe uriya muhungu wanjye niwe wazarakira gute angwana haramvuze sibyo ikindi cya kabiri noneho cy'ingenzi nyamukuru n'amategeko ataheraho ashingiramo amuha uburenganzira bwo kugira ngo abone iyo divorce yambeshye ko dufitanye abana batatu bose nta n'uyu n'umwe wanjye urimo none se ubwo ushaka kumbwira ko yashingira ku cyo aza kubaburaga kukuburanya mu mitungo yawe ubundi icyo gihe cyose mwamaranye habuze iki kugira ngo abe afite umwana wawe nawe nyine wasanga cyaranifungishije urwa burundu bamukore n'umugome cyangwa wenda ubikoraga nabi se ni icyo kibazo seneka mubase nawe kujya wamenye ibyo ndimo cyangwa njemo yashirira urinda umbwira ngo kubikora nabi mu mezi tumaranye ubu ntabwo urashima ngaho ikindi rero nako
wangaye iki ku buryo wakumva ko mbikora nawe gera icyo wangaye ntacyo ndakugaya ariko hari uburyo wenda wabikoramo nawe kugira ngo utabyara nawe wamenya none se gute genda kubwiye ngo ubundi buryo ndumva nta kibazo gihari ariko kubera iki mwabanye iyo myaka yose ukarira abana b'abandi wowe n'ubyara uwawe habayeaga ko ari abanjye nuko nyine urumva imiti yarashiraga akabona kujya kubyihorera wenda uwa mbere we urabizi ko ari uwa mbere we yaramuzanye murira nk'umuntu mvuga ngo ni umuntu ngiye gukura mu bibazo n'iki n'iki gusa nanjye maze kumubona ukuntu ameze nakubwira poweringi warihanganye bihagije ariko nawe mfite ikibazo gusa ubona ngiye tuzashobokana koko wowe nande njye n'uriya mugore wawe nawe siko mbona cyiza hano kitugenderera uriya ni wakurongoye kuko ari njye wakurongoye sinzi ko nzashobora kubyihanganira ariko se kubera iki mva mubwire ntuzagira ikibazo kuri nyiramutse mbabarira sibyo ahubwo genda utunganye icyayi hakiri kare dore ndagiye kugenda sibyo ushaka kubitekerezeho urebe ukundi ahandi hantu uzajya umunyuza ataje kumvogera reka ntabwo izagaruka aha ngaha sibyo nta kibazo kamukorera icyayi gikora vuba ngende ubujeri jya ugabanya ese mpaka utuje mukiri muri bya bindi by'abatoya niyo mpamvu nari nabaye kicukiro ariko nyine ni ibintu bisanzwe jean rero nk'uko wari wabyumvishe gahunda yacu irakomeje udatinze ngomba gukomeza muri misiyo kandi ntabwo ngomba kumusiga wansiga se ukajyana iki byiza nanjye tubishimye ntabwo ngomba kumusiga kabisa kubera ko ahantu nzajya ntabwo nizeye ko nzaza vuba cyangwa se nzatindayo ariko ni hagati kandi urumva urukumbuzi ntabwo nakemera ko uronyica n'ubundi ntacyo musize ari gukora ntabwo nicyo cyari kinzanye nagira ngo menye igihe muzagendera sema ntabwo uzankumva nagira mbese umwana wanjye ntabwo nzabyihanganira ugutwi kuzashyuha nzajya mpora nguhamagara nanjye bizanshimisha cyane pe nta nubwo ariko ari kubura iminsi mike ni nk'icyo wabonye usubire n'umuzaza nawe kumusezera numvaga nyine bitewe n'ukuntu utuntu tukibura ari twinshi kuba waje byari byiza wenda uzatugereza hano kuko kenshi tujya tuvugana cyane kuri telefone ariko mukeneye umugisha wa kibyeyi nibyo nibyo turawukeneye igihe ntikidukundira anytime twakubona tubagezeho ahubwo buriya papa niwe wagakwiye kuza hano ese papa aheruka kudusura rya nimwe mwagakwiye kujya kumureba mukamusezera ariko ubushize ubwo aheruka hano yari yishimye byaragaragaraga no mu maso atanga ke hanyuma rero ubwo ni ukwihangana ntabwo tuzatinda byo gukumbura numvisha ngo amatwi azashyuha ntabwo nagomba kuzageraho muhamagara cyane tujye tuzaza vuba ibintu bizagenda neza cyane ntabwo uzajya umurushya nsubire ni ngombwa mbese nabyagenze ugomba gusura mama igihe twabonyemo n'agapozi gakenya ukamara n'umunsi umwe cyangwa ibiro y'indege ikakugarura nta bintu bikomeye birimo ubwo rero ndumva bitabangamye cyane rero urugendo rwanyu muzagiremo umugisha amen imana izabagende imbere nabashoboza muze mu byo muzajyamo byose amen uziko buriya bavuga ko iyo umuntu agiye kujya bwa mbere mu ndege ni byiza ko witegura ibintu byose ariko indege ijya guhaguruka ibintu bikagorana ubwo rero ni ukuzaba witeguye ariko ukuntu sheri aba abivuga nkaho we yayigenze mushere nawe ni ubwa mbere ntukagire indege n'amatsiko afite gusa njyewe amakuru mfite ngo bafunga sentire uyu mukandara ni ngombwa no mu modoka ese waba wifunga umukandara mu modoka mu ndege ntufunge noneho niba ngo bavuga ngo niba ngo mukureho telefone izo nkuru si zano nazikuye ni inkuru nyine niba ariko barangira nibaza iyo muragiye mu ndege ariko nako yamutakishamo ijisho ibintu byo mu ndege ni byinshi uba ugomba kwigiramo ahubwo ni ukuzareba ukuntu
nitubona tugiye gutinda na mama yazaza akadusura hari ahubwo ako kare ma naje nkaje mu ndege mama dolale yego mana mama beti ibukubyara ni byiza yego ku mana yaye nuzazane papa uzaze wenyine mwana wanje uzaza kubirya tazana papa turyise ziko zatanje na mama eh ntabwo ntabwo tose ibyo byishimo nabikwiza abashamanza gukumbura no kuri kwima ntakunda ariko nanjye nzagukumbura mwana wanjye ariko no kwihangana ariko byihorere subize nge na subize se ntakibazo none ubwo gahunda imeze gute ngo narinje kubabaza igihe muzagenda ariko amenye gahunda zanyu reka ntahe turatuma ushaka gukura kwa mama uzajyana se biragenda bite hari ikibazo uburyo uko umubona wuki aracyakunda imyembe mibisi sinzi aho shero ugira inkuru iyo ureka mama akagenda bazi ibyo ni nkomwe ubivuga si ko n'ubunda ari ngoma kugira ibyo nibyaba nsanzwe mbizi ariko kuva kera ubwo rero numva nabasezera ubwo rero ibyo ni byo byose nimujya kugenda muzamenyesha nta kibazo gihari ari amafaranga ntagomba kuguha ariko ndagushyira kuri telefone reka mperekeze kandi mukomeze mugubwe neza unsubirize mubwire ngo kabisa turamukumbuye ndamusuhuza ngo nitubona twabonye umwanya uhagije uzabona tubagezeho bigarukira hafi ariko ahubwo shiri ndekera utanyicira ibi urya ndetse ku ibyo ndi gukora ndi kubireba ko numva si uri kubiryamisha kandi nshaka ko bihagarara utuntu dutuba twajana imbere nicyo kibazo utungutu wawigize umuntu sinyambona bahita bagera gute abo ni abandi ndetse ko ndi njyewe nshya shiri tugende twatinze ariko nuko ntabwo turakererwa ariko bwira nyine niki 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 se wajye wishyura amakabara mubwire twebwe turagiye rero kumva turi kwihuta tugiye kugenda turebe ariya matike mubizi ko urugendo ari ejo nyine turi kureba amatike tube tuyafite ibintu bimeze neza ikindi ibyo bya nijoro numva oya aze niki uze guteka ibyawe wenyine si byo umunsi wose ntabwo duhaye turatinda ukuntu si byo se noneho wowe ikintu uri bukore umuntu wese uri buze kudushaka hano mubwire ko tudahari ushobora gute ntabwo duhari umunsi wose kumva ntabwo turi buze kuboneka nyuma wowe wisanzure filime zirebe nk'uko bisanzwe nushaka kubwira umugabo wawe nawe uyu munsi agusere ahubwo se bro si tuzabaherekeza sinashyira iwanjye nyumvira buze niko ibyo turabivugana tugarutse si byo mbese urumva bidakwiye twahagera tutaduherekeje ariko urebye nta n'impamvu yabyo ushaka kuza bakadusezera hano mu rugo twe tugafurayinga akushe waciye ureka rata muzaduherekeza sibyo unadutwaje ibikapu yego rata mbese tuzabaherekeza ubwo gahunda rero imeze ujye wibuka gufunga ndabizi imiziki yawe araje yigire muri telefone ubundi bakwibe bakumana noneho ntabwo nambaye neza ariko ntukite nambaye neza mwese urakoze cyane ikindi wibuke gukora byose wibuke gukinga hano hakaba hari umutuzo shashiri waje tukagenda kandi Be careful. Ubugome buzakugezahe Nyirankota amashyari n'inzangano.